Ibi byo ntibibaho. Ibi byo uyu munsi urugo nta narushumika, nta narushumika. Umva, ubundi nyaduruka aho ngaho, gira vuba vuba sawa. Papa Ganza, nakoze iki koko? Nkujo nanjye nishinja umva, reka nkubwire, hajya mwawe ijambo ndibuze kukwereka yuko iryo jambo mwahawe uri zeru. Ngo dore ngo musigaye muyagandariramo, mukayagandariramo, mukayagandarira, karara ubusa, nkirirwa ubusa iwacu. Navuye mbyibushye we, nari mfite akaboko kazima. Wambabariye koko? Niyo mpamvu wabona Ganza muri iyi minsi muri ikoce. Umva, reka nkubwire, wavuze yuko ngo mwahawe ijambo, mwahawe ijambo. Dore reka tubyumve, reka tubyemere. Urumva, uyu munsi reka ngusasire yuko nabyemeye, mwahawe iryo jambo, nanjye ndabyemera. Umva, mu rwanjye mwangiza nk'ingegera pe, ndi inturu, ndi Oya, ikigoryi, Papa Ganza, ndi igicucu. Oya, hari uwabikubwiye Umva, ko? ibyo byose uri kumbwira, iyo umanza bwibuze ukangaburira, mba ntari kuvuga ayo magambo yose. Papa Ganza, Maze kangahe? hari akazi mfite koko? Ah, kuba nta kazi ufite sibyo, kuba nta kazi ufite, ubona Ganza mwikoce, nanjye ngo ndashaka kujya kurya iyo ndigano, cyangwa se ndebe niba iwacu nanjye nabona ibyo kurya, cyangwa naho iki kizu gite uje iwanyu, buri muntu aje iwabo, kubera yuko Wambabariye. umva, nakomeretse nkwe. Wambabariye tukumvikana. Papa Ganza. Papa Ganza, Ngizi nazo ni inzu. Papa Ganza, Ewe. wambabariye kandi. Ndagutimbura, ndagutimbura. Papa Ganza. Hano. Papa Ganza wanjye. Inkweto zanjye ziri he? Wanyumva, Papa Ganza. Inkweto N'idusokozo twanjye nari rwibagiwe. Papa Ganza, wambara ugasubiza imyenda mu nzu. Mbere narirebaga nkabona ni igisore ko dore ko maje uri kwa ngana n'umushwire. Urimo urareba? Nabibonye. Nakunyuka navana unkunyutse noneho kugira ngo byumvikane ko ibintu ari bya nyabyo, nakunyuka. Nabibonye, Papa Ganza. Ndakwereka, ndakumanya. Ndakwinginze. Abagore b'iki gihe ngo ni mwebwe mwigizaga amashano, ngo ntabwo mwanga, ngo nta Babarira unyumva. ngo nta mugabo wavuga ngo Babarira rwose. Reka nanjye ngende, maze turebe niba wenda hari uzabona umwinji. Ewe data we, ibibazo byabaye ibibazo. Ngo basi, bye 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 wanjye, ngo genda usigare amahoro, usigare amahoro, maze uzajye uzahirwe, ubeho neza, naho uzavuga Papa Ganza ko hari ikibwe ntacyo akumariye. Ewe, cyakoze abagore bazi kubaho, ngo ubundi umugore umeze nk'umushwiriri gusa. Ewe, ndapfa nabi. Oh. Mwana ko Papa Ganza aragiye. Mwana, koko ubu buzima ndabubamo njyenyine, ndatungwa n'iki? Nta kazi ngira. Papa Ganza aragiye, Papa Ganza aragiye, Papa Ganza ubu se aragiye, ubu se aragiye koko. Ubu ko ngeze no kuri level yo kugurisha utwenda twanjye. Mana, niwe wazimpaye, niwe wampaye iyi myenda, none uramenya ugurisha ko si ubundi uyu barampangare kandi uburyo nagakundaga wa mwenda wundi, ndagutanze, ndagutanze kuko n'ukuntu nagukunda. Gusa aka gakapu ko nta wakagurara ese? Mana we, mana we, uburemere imyenda yanjye ndayigurishije n'uburyo. Aha naho nakugira umwana wanjye yicwa n'inzara, kagenda nje kuyigurisha iki gitenge, uburyo nagikundagamo. Mana koko, uremeye kurya ubunini kuzinga biki, wapfa kujyana gutya ntababigura. Aha dore ni ibyambarwa byanjye byose birashize. Ukundi reka nje kureba ko nabonamo ntayo kugurira umwana uturayi da, kugira yicwe n'inzara. Si ubundi uguramo ko mbona ko wanashaje. N'inkweto, imyenda n'inkweto, imyenda n'inkweto byawe ukazi iyo biri he? Mwaramutse. Muraho. Ego, ukomeramo amaganza. Komera. Ninje kureba ya myenda Yes, ashimwe. wari wambwiye. Imyenda kuko wari usanze nyijanye kuyigurisha ahandi nari mbonye waratinze kuza. Kandebe. Ishati nziza. Agashati da. Agashati sikeza sisika. Uko biri da. Nuko ndi kubona twuzeho ivumbi. Wagira ko guharabika ibintu by'umuntu nyine. Ikico cyaraboze. Uwo mupira uri kubona atari muzima mana amagambo. Turabibumbira hamwe. Akira nyine cagura amazu byose mbese turavuganira hamwe. Ibirondo ni simwe kabyaramwe. Ni igitenge ntabwo ari urondo ni kini gitenge. Kini kirondo ni cyajya mu bufumbira. Ya ni bya bitenge by'ibikongoma n'ibikomeraga. Ego ko. Iki ni kiremo. Oya ambura neza urebe. So uyu mugabo katangiye kuzana akira. Byose nangahe? Urame 8000. Fata imyenda yawe ndaguha 500. 400? 520 ahubwo. Utangiye kunca umugongo ya mugabo. Gushireho 20. Nka bitatu. Oya bitatu ni bitatu yijyanye nka bitatu. Reba ni imyenda, iyi myenda ni mike, si ukure kuningana. Tuguriranye ni 5 ntabwo gihendo kirimo. Kuko 5 ki nayisubizana mu nzu ubwo si hari umugabo iri epfo wambwe ngazampa 2500 yizana ari we nyijyanira. Oya imujyanire. Nga yaramwe yaranyemereye ngo nzayijyana azampa. Akira ni 5 mfite rero. Oya pe yuzuze bibiri. Oya nta bibiri guno. Oya yuzuze rwose reba uyu. Oya yansubize usubirane imyenda yawe turayizoyigurisha. Akira mukobwa, akira. Izane nyijyanire wa mugabo tuye. Oya ni 5. Nje ndi kukubwa nyuzuriza bibiri. Twagutwarira hano kuri bibiri sinone. Ariko nawe urampenze nukuri. Kuri kuyisigara sikana ushaka no kubumujura. Abwo muramuke. Muramuke murakoze. Imyenda yose bampaye bibiri. Mukome. Imyenda yose bibiri gusa. Ariko ntacyo da. Mbonye ko kugura ibirayi umva ry'uyu munsi rirakeye. Kanze ndebe niba hari utundi nakuze amasafuriya ntabayagura ara n'ibi. Kanze nshaka ko twakora. Banguka kiriya banguka. Ngende wowe ugurisha agasharupe igitenge ikirondo. Ndashaka. Akira ni 7000. Bari kuja menshi. Ntabwo ari menshi. 7000 uko bikoze nka mu cyaro. Bikoze nka mu cyaro. Abakoze amafaranga ya 500. Ni bishane. Ukuri kurafata ukuri ubundi nginda ngo gushira amaboko. Aya rukombe. Nubwo utayambara yabikubereye iri no mu nzu. Ndaguha 300. Oya 300 ni make kandi nawe. Kukuzana 500 none nta kibazo. Aya. Hanyuma yawe. Akandeba agatenge mfite n'umugore mu rugo. Akira. Siko kandi ko katinze cyane. Bari kandi ugashira mu bice. Umugore wawe station y'ibi bya baro bizaga bikwerera. Nangize kuko ameze akaza mu moto. Icyo ni 7. Ibitenge birahenze iyi ni super nimero ya mbere. Aka ntabwo ari karondonera. Oya. Iyi ngiyi ni nomero ya mbere mu bitenge. Iyi we nta makuru ufite. Iki cyo ndabizira twananirana twari ishati niyo yawe ubundi. Iki cyo ntabwo twashobokana. 300 so agemeye. Oya. Basigira 1000 cyo wijyanira. Aya ni 300. Ba ni 1000 niba atari 1000. Ngora mwongerera 200. Oya ni 1000 mwana. Najyo ni 200. Niba atari 1000 muramuke. Oya uzagura n'abandi. Uzi uyu mwanya abakiriya baracaye nshya ntabwo mukunda ibintu byo kumbangamira. Ibintu byo kumbangamira. Umubare asa. Ndebera nk'uyu nguyu, ubu se uyu nguyu yava mu nzira ngo itandike. Jya gushaka aho dutanye. Ikirayi. Ikirayi ni icyandikira. Ubu ngubu urabona umuntu yakira. Aba bantu dupfaga iki tutanahuje ibyo gucuruza? Murabona impamvu uri kunyicira ibintu. Si ubu wakwigira akanyiherura. Mwese abakiriya baranyura he? Mwaje murareka gutera mu muhanda. Ubu se abakiriya nibo bakandagira mu nzu. Muratuma babikandagira nta mutwe bakora. Njye ndazinduka se none ndagenda aje kurangura ryari. Mwajya muramenya ko ndangurira agakuru. Mwese mwe murangurira hafi njye ndangura kure mwajya mu ubu mwigisha hano gutya. Mukegeranya nanjye nkiboneraho ntangira. Aho mwagiye mwegeranya n'abandi. Ndebera nk'uyu ureba ari gukandagira hano. Ubu ngubu koko ari kubona ndatandika. Wagiye ureka kubikandagira. Mwagiye murakagira mu kiriya kiri 300. Mwese mwagiye mwegerana ni nyine nanjye nkabakonje. Shaka mungirire ishyari nta n'icyo nziza hano. Ukabona wowe si wowe nsigaranye muri iyi karitsiye. Kandi umugenzi mwiza cyane ukuri kumwe muri abana babi. Muri abana babi pe. Ubu mwagiye muri mwebwe aragiye gutandika mukahibase. Ubwo mwaje muroroherana abantu. Uremeye se? Tukaba twumvikanye kano gashati hano. Ariko twumvikanye ngahe? Ni 1000 nari nguciye. Ariko kano gashati ndi kubona gasa na kama maganza. Oya none si byo birakureba wagura ishati uri kugura mama ganza. Bya mama ganza na papa ganza ntubikureba. Uragura imyenda ibyo ba nyirazo ntubikureba. Wabyo uri kubyitagura. Hey, yagize ngo Mami, wana kwazinga, dore n'udusere. Dore mfite n'udusere. Muraca mwiriya ntuza yanyu tukunyukira ibitunguru nawe na sere. Yewe ni karibu muza tubagurisha ni make. Ni make ibiciro twabimanuye. Yewe ugiye udahashye. Iyo munsi ko batari kuhahara. Papa ni karibu. Cha mwaza mukangurira. Mami wangurira, ngurira ma. Oya mami, ibyadasa ni ibi ngibi. Nukuri. Mami ni karibu. Uyu munsi ko mbona yanjara nabigira. Ubusubara uri kumubona. Ntabwo nzongera gutembera. Ntuzongera gusanga hari. Ntabwo nzongera. Ni ibiki uburenganzira hejuru y'ibintu? We bari banyishe. Amashamba bakusangiriye nawe. Reka ndeke kwiyabarira mu nzira bataza kuyanywa. Abantu bari kundeba. Ijoro byarateye butampepuraga. Nayanywa. Sha, Yesu we. Yari yasigaye. Ntayo. Ku wa gatanu se bo bagize ngo umuntu arahombaga yewe. Karindwi, umunani. Ah, Imana shimwe pe uyu munsi wandonyesheje. Nubwo ibikene. Sha uyu munsi none umenya ndarya inyama pe. Zimbwire zandike 07. Ariko uze kwibuka ugire vuba uzaze batari babijyamo kuko bimaze gushira, bitangiye gushira, bigiye gushira. Nta kibazo kabisa. Sawa. Harya amazina Okay, sawa nta kibazo. Ni wowe? Harya ngo witwa? Tugere. Ndabona ibintu bisohotse ku ruhande byiza. Dore hano hakorera undi muntu hari imico. Oya, aha nta kibazo, ibintu biragenda. Oya nta kibazo, hano barahafasha. Gusa nanjye afite igisima nk'iki ngiki. Iki? Oya hariya aho twaguhaye ni heza. Aho twaguhaye ni heza. Ndabona ahubwo turahageze. Dore aho. Ni hano? Aha ngaha. Nuse uhagarukiye he? Dore uzajya uvana hano ugarukirize hano. Hanini? Aba ni bagenzi bawe, na bariya bahariya, n'aba bose. Muzajya mukenera. Ni uguturuka aho ukagera hano. Wabibonye? Ni ugushyira hano. Ni ukuvuga ngo muzashaka akabaho. Urabona ni hano. Noneho fungura rw'inama. Ubwo nahura nta kibazo. Yashangiye isoko rwose ryanshanze ndi kubaza icyo narikorera nabiyobewe pe. Nese turagurisha abana. Niba nawe se ufite ibitunguru binini none reba nkanjye ufite dutoya ubu ngubu ndagurisha. Ni binini ariko nabuze n'abakiriya. Njyewe umwanzuro mbifatiye ngiye kujya kubitembereza pe. Ahubwo wa mugani we ni ukuzunguza tukareba ko tubona Ganza ikihanura ry'igisheke. Ndabona ntazi ibya hano pe. Mabuja ni kare ni 1000 byonyine. Nose mabuja wangurira akira ngura mabuja akira abantu ibitunguru byiwe wangura mukiri. Akira mu 1000 cyonyine. 1000 cyose? Rwose mabuja urabona ni ibitunguru byiza reba birakomeye rwose. Kureba ni ibitunguru byiza mabuja. Ni agafuka rwose ko Zana agafuka. Muka agafuka ngurisha. Dore mabuja natazanye n'ibitunguru byiza urabona ukuntu byumye. Mwana umva. Rwose ndabona nimero yanjye ku buryo cyo uzajya uhamagara nkakoherereza n'ibindi. Ni ukuri pe. Mabuja rwose simbona ko ari byiza ndagutwaza se. Oya nta kibazo ubwo zana nguhe nimero yanjye. Nka nimero Nkwandikira. 07 Reka mu telefone iyanjye niyo ubwo ni nawe ujya kwishyuraho. Ko wajyana bongo. Mesaje nayibonye murakoze mabuja. Urakoze cyane mukiriya wawe. Umukiriya se ntabwo mukwiye hanze uri kureba. None ndi kumukwiye hanze no kwisetanje niwe ugomba kuza gucira. Gitumye atampahira urirwa wicaye se ngo nta. Upfa mubwire upfa ndakwiyama turajya gucururiza iwawe ndakwiyama. Ufite igizima ugera hanze. Ugira none iyo umugurishiriza hanze. Niba iyo umugurishiriza hanze. Nabaye mugurishiriza hanze. Ndakwiyamye. Byose uri kumbwira ni Ujya urashaka gucururiza iriya ruguru. Uranyiyama ayanjye yari ku gikobwa. Waba nimba ngiye ku gikobwa cyangwa ku kigabo nzobora kureba ndakwiyamye. Ndakwiyamye. Nza mukanya n'abandi baza mbagurishiriza. Upfa ura turahangana. Turahangana. Njye ntabwo nza kubakiriya hanze urangiza ngo nasohoka. Iyo umukuru hanze ukajya kumugurishiriza iriya ruguru. Nawe sohoka ujya kubashaka hanze. Ntabwo ndi kubashaka hanze mfite iseta yanjye ujya urajya gucururiza. Tuza ncuruze. Gahiyahure ndakwiyamye n'undi muntu. Yavuga nayabitse. Umunaniro. Ganza. Uko Kristo. Uyu mwana uyu muriro utewe n'iki? Mana yanjye. Sinzi pagira itaramana uyu mugabo nawe yintayemo abona ko y'inzu nta makuru. Yesu we uyu mwana se yabaye iki? Ganza. Mwana. Uyu muriro wose Yesu we ndatisi arimo kwandika. Ganza. Mwana wanjye koko. Yesu. Mama we, Yesu mwana wanjye yarembye. Mama we. Mwari muje kuza. Okay, barabigurishije. Mumeze mute? Urabona ko ari iby'uburwayi nyine umwana yarwaye. Umwana arwaye? Yego. Okay, nagiraga ni wowe kumbe ni ukwitonda. Yitwa nde umwana? Yitwa Ganza Arsene. Ganza. Afite imyaka ingahe? Afite imyaka 7. Ubwo yavutse yafashwe ate? Ni umuriro no kugira imbabazi nyinshi. Irindi ngo ni? Arsene. No, afite umuriro, ikindi kibazo muteye. No kugira imbabazi nyinshi akagira ubwo no gutengurwa. Ikindi nta kindi kibazo afite no kubona nyine yacitse intege gutyo. Ntabwo ari kuruka. Kuko ntabwo byari byaza bikomeje. Ariko ntabwo ari kurya. Ntabwo ari kurya. Ari kurya rwose. Ntabwo ari cyane. Uri kubona ari kuyitwara cyangwa ni ibisanzwe? Ntabwo ari inzoka nyine ni ibisanzwe. Okay. Urakira. Reka twumve. Wumva ko umuriro uri kugenda uba mwinshi. Ariko muraraza kumera neza. Amaganza. Ubwo uraza gukomeza kura muryango ukurikira kugira yinjire, ariko uze guhumura umwana wawe araza kumera neza. Yego murakoze. Araza kumera neza kabisa. Wumva utuje. Sawa. Undi mubwire yinjire.